Hello, hello, mwese muri hano kuri The Beauty TV Show. Nizere ko mumeze neza mwese aho muri mutandukanye, nibyo tuba tubifuriza. Hanyuma rero, hari abantu benshi by'umwihariko abasore n'abagabo bagira ikibazo cyo kugira ubwanwa budakura. Ugasanga ubwanwa bwaragwingiye cyangwa n'injwiri cyangwa niba ujya bukura, kandi mu by'ukuri abenshi baba bifuza ko bwakura bukaba ari ubwanwa bugaragara. Niyo mpamvu ngiye kubereka uburyo ushobora gukora umuti w'umwimerere cyangwa suri natural ushobora gutuma ubwanwa bwawe bukura neza kandi nta ngaruka bikugizeho. Mu byo turi bukenere harimo igitunguru, turaza gukoresha igitunguru, turaza kandi gukoresha amavuta ya vaseline, hanyuma tuze gukoresha n'amavuta ya olive oil. Mu gutangira tujya gufata igitunguru cyacu, ubundi tukirape. Ushobora kukirapa ukoresheje hape bisanzwe cyangwa ukagishyira muri blender. Ngiki igitunguru cyacu tumaze kukirapa, tugiye gupima ikiyiko kimwe cyuzuye neza, nicyo turi bwifashishe. Yes, rero nyuma yo kurapa igitunguru cyacu mwabibonye ko ari ikiyiko kimwe cyuzuye, tujya gukoresha, tujya kuvangamo igikotori cya vaseline. Tujya kuvangamo igikotoro cya vaseline nyine, hanyuma turakoresha igice cy'ikiyiko. Dufite igitunguru twarapye cyuzuye ikiyiko, ariko igikotori bwo turashyiramo igice cyangwa se kimwe cya kabiri cy'ikiyiko. Yes, murabibona ko iyi ni vaseline ivanze n'igitunguru cyacu twarapye, hanyuma tugiye kongeramo aya mavuta ya olive oil cyangwa se amavuta ya elayo. Naho turaza gupima igice cy'ikiyiko, ntabwo dushyira ikiyiko cyuzuye neza. Yes, murarubona uruvange rwacu nguru rwagufasha kuba wakuza ubwanwa bwawe mu buryo bw'umwimerere, kandi murabibona ko byoroshye cyane. Igitunguru, amavuta ya elayo ndetse n'igikotori cya vaseline. Ni ukuvuga ngo rero urarufata uru ruvange ugasiga mu bwanwa bwawe, aha igice nyine kiriho ubwanwa ugasigamo iminota hagati y'iminota 15 na 30, ukajya ubikora buri munsi cyangwa se
ukabikora nka kane mu cyumweru. Nyine urabyumva iyo ubikoze buri munsi niko ubona resulta vuba. Mu gihe ubikoze buri munsi ukabikora iminsi yose irindwi igize icyumweru, nibwo nawe utangira kugenda ubona resulta kandi aba ari umuti mwiza utagira ingaruka, kuko mubonye ko dukoresheje ibintu byiza gusa, igikotoro cya vaseline, igitunguru n'amavuta ya edayo. Murakoze cyane rero, mukomeze mukurikira ibiganiro bya The Beauty TV Show, mukore subscribe, like, share, munatanga ibitekerezo muri comment. Turabakunda cyane, naho ubutaha.